Mwiriwe mwiriwe zina ni Lingo Pro ngiye kurebera hamwe isomo ry'amanota akora ari majeri ariko ukaba wayakinamo mineri. Mbese tugiye kureba injyana ya mineri kuko ku isi buriya tugira injyana ebyiri arizo majeri na mineri. Tumaze iminsi tureba amasomo ari muri majeri, ubu rero tugiye kureba icyo bita mineri. Urabona iyo iyi ngiyi ni do, iyi ni do, do majeri, do, re, mi, fa, so, la, si, do. Do, si, la, so, fa, mi, re, do. Urabona iyi ni gamme ya do majeri. Noneho dushaka gukoramo mineri nta kindi, urabona runo rutoki rwa kabiri rumwe rukurikira igikumwe, uhita urufata ukarukura kuri mi ukazamuka kuri bemol, cyangwa se tukabyita ko ari re dièse. Urumva ko no gusona biba bisonye mu buryo bwa mineri, ntabwo bikiri majeri. Umwanya ntibikiri majeri, ubu byamaze kuba mineri. Majeri ugaruka hahandi, ni rwa rutoki ugaruka ku munyamuziki, ntuzi ko ubu uri kubyumva. Amagambo ahagije nkoresha ngo mvuge gukomera kwawe Mana we, utuye indirimbo uyakire ikumera amatime yanjye yose. Ntekereza ko ba bantu bajya bambwira ngo nigisha ngo nihuta, ndatekereza ko no muri kubibona neza kuko irimo kugerageza kugenda gakeya. Nshaka kubereka iri somo mukarimenya neza. Noneho iyo nshyizemo ya RDS uhita yumva ko no gusa nayo bitandukanye. Ubu wavuga ngo ibuhoraho ugakora amakupureyeze kugira ngo mwabyumvishe. Icyo nashaka kubereka rero ni uburyo ki majeri ibyara mineri, majeri ibyara mineri muri buriya buryo. Nta bundi niba ari ido ufite hano wari ufite gutya ko ado mi sol do mi sol do mi sol. Ibi ngibi ni ibisanzwe ko ari ari majeri. Mineri rero urahita uyifatira ahari mi, ukure urutoki rwayo ujyane kuri mi bemol cyangwa se kuri re dièse, ihita iba mineri yuzuye. Isomo muraribonye, ihita iba mineri yuzuye. Mineri rero ni injyana ikunze gukoreshwa ku njyana kenshi z'umubabaro. Ku njyana z'umubabaro niho akenshi izi mineri bakunze kuzikoresha. Nubwo yaba atari umubabaro, dukunze kuzikoresha nko ku ndirimbo akenshi zo kwibuka. Mbese ni injyana mvamutima y'umubabaro. Uba wumva ibabaje cyangwa se irimo amarangamutima ababaje ukuntu. Hanyuma majeri yo rwose uba wumva ari nk'imyidagaduro, iba ari injyana nyine y'ibyishimo n'iki n'iki. Hanyuma majeri na mineri rero
Imineri impamvu uvuga ko ari injyana y'umubabaro urumva no gusana kwayo nawe uri kuva ko itandukanye na majeri. Ubuzima bwanjye bwose ngira Imana mbona ngiye gutsindwa nzamaze Imana iyo nyirubwi nitanye imbaraga. Aka kantu niko nashaka ko tugomba kureba. Aka rero si kuri do majeri yonyine bibaho, n'iyi nimi iyi nire n'iyi ngarire ushaka guhinduramo mineri nta kindi urutoki rwa ruri kuri kuri fa dièse urimanura urushire kuri fa majeri. Iyi ni majeri urutoki rw'ukuro ukarumanura hano kuri fa ukarukura kuri fa dièse ukarushira kuri fa yonyine deja itiba mineri. Nujya no kuri mi ubingi iyi ni majeri kuvuga ngo ni mi sol dièse na si ngira ngo murayibona neza. Mi sol dièse na si nuje gukora mineri urafata urutoki ruri hano kuri sol dièse uruzane kuri sol yonyine. Iyo ni majeri do majeri re majeri mineri do majeri do mineri re majeri re mineri mi majeri mi mineri fa majeri fa mineri sol majeri sol mineri sol majeri sol mineri si majeri la majeri la mineri re si majeri si mineri irangira isomo mwaribonye nuko nguko amanota agenda akorana iyari majeri ikabyara mineri ngo mwabibonye. Murakoze rero hano kuri Emuringo TV tuzatugeza kubaha amasomo agiye atandukanye kandi yabafasha mu muziki no mu bundi buzima bwose ugiye butandukanye. Hanyuma rero nawe icyo usabwa ni ugukanda subscribe kugira ngo andi masomo akurikiyeho ujye uyabona, yemwe kandi na like, hanyuma nurangiza ugire iki usharinge no ku nshuti zawe babona amasomo, hanyuma wandikemo na commentary bitewe n'uko isomo ribonye ritakunejeje tube twabisubiramo. Icyo twifuza ni uko ibyo tubaha byabagirira iki, byabagirira umumaro. Murakoze cyane, Mungu abarikiwe sana.